ni inkuru zikomeye turongera kwinjiramo muri iki gitondo cyo kwa 22 ukwezi kwa 10/2024 mu nkuru z'ingenzi zikomeje kugaragara ku mirongo imbere ku rugamba Kalembe yabaye Kalembe mu buryo bukomeye wazarendo n'indege 23 mu kirere tombe ingabo za M23 amakuru y'ingenzi turayafite neza turaje tuyakudondoshe mu buryo bweruye ahantu ngo ubushotoranye kwa M23 bayese bacaha karongo mu buryo bukomeye ibyo byose turaza tubigaruke iva Kalembe turaza kwerekeza muri Karambi ndetse nabo bita bigogwe ingabo z'abazarendo bazanye cyasha ku mirongo y'imbere ku rugamba aho harimo gukorerwa amateka ndetse banacimaka mu buryo bukomeye nabyo turaje tubyibandeho mu buryo bweruye turaza kwerekeza muri territoire ya Rubero Rucuro ndetse n'amasisi icyakozwe nyuma yuko ngo M23 yinjiye mu shamba rya Walikare ahantu bahise bategura operasiyo y'igitaraganya mumvishemo indege 23 yewe ingabo za M23 zinjiye muri aka gace ka Walikare ngo ziragowe mu buryo bukomeye mu gihe igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo na by'imikino bafitanye na M23 indege bari barabujijwe kusamura mu kirere rwose zigiye kwikoza ibicu vumbi ritumuka kandi izo ndege zirenze za suko 25 zari zarabayogoje mu buryo bukomeye zose ni suko 25 zirimo suko 34 ndetse navuga ko hari na suko 57 yirukangana cyane mu buryo bukomeye turaje tubirebere hamwe nanone turagaruka muri diplomasi hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika Demokarasi ya Kongo bisa nkaho noneho byapfuye mu buryo bukomeye Repubulika Demokarasi ya Kongo ibona neza ko ibigendanye n'intambara ari byo bigomba kuba byakemura kino kibazo neza neza mu gihe ngo diplomasi yayitsinze bigakomeza kwa ariko igihugu cy'u Rwanda bakaba barakihanganiye mu buryo bukomeye ndetse ngo kigakomeza gushinga uko inyuma kigakomeza guteza ubwega muri Repubulika Demokarasi ya Kongo byose turaje tubirebere hamwe bikubiye hamwe umutekano politiki na diplomasi nanone inshuti zacu z'akadasohoka mu bice muhererimo byose mwongere muze duhurire hamwe kuri uyu muyoboro w'amakuru agezweho muri izi paji ziremereye zidasanzwe tuzirambura imwe ku yindi tudaca ku ruhande tubahayika umudugudu wa Kalembe aha mu butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo muri territoire ya Walikare ingabo za M23 zizabyina insinzi yewe nkuzahigaruriye ariko nanone ntabwo bamenye neza ko ahantu ari mu rupfu bageze neza bya nyabyo kuko abasirikare bamanje kwitoba itegeko rivuye Kinshasa ryo gereye ritegerejwe kugira ngo nibura ngo bakoreshe ibyo bikoresho bigezweho ku mirongo y'imbere ku rugamba yewe ingabo za M23 zabaye nkaho zikoje hagati mu ntozi ubundi zitangira kubatondagira bya nyabyo abasirikare b'abazarendo ndetse na serivisi y'igisirikare cya FDC ngo nibo bakoze utuduteno twa gisirikare tugezweho yewe mu bigendanye n'urugamba habonetse mu kirere indege zikoze ibicu zigera muri 23 zose kandi zihanura ikintu cyiswe amatunda aho muri ibyo bice nanone kandi guhose hose bahise bahaguta uburyo ngo abarwanyi ba M23 babuze neza uko bavayo yewe ikintu cyiswe imbunda inini n'intoya uzitangira kubatunga mu mitwe umwe kuwundi bamuturitsaga ariko nanone ngo harabishaga mu myobo abo bose bagiye babavanishayo ikintu cyiswe misile za zindi zifite mu bunyabutabire bushusha noza izo ndaya uvayo bamuturitsa nk'uko amakuru ingenza byemeza aha Kalembe wahabaye urugamba rw'injyana muntu wasize abasirikare barenga 84 b'igisirikare cya M23 bose babaye tumbe mu buryo bukomeye meyati nizo zirimo kwagaragara hanuka ubu harimo kugenzurwa 100% n'abasirikare b'abazarendo no muri iyo operasiyo hari amafusa abiri yaba M23 yarazanye abarwanyi n'ibikoresho yewe ayo yose bayakubitiyemo hagati barayatwika mu buryo bukomeye ndetse ngo ibintu byabaye ku basirikare ba M23 byasaga nkaho ari ibya filime mu buryo bukomeye kuko ngo ingabo za FDC n'abazarendo bakunze kwita abakorera bushake b'igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo bahanye ndetse banacinimaka mu buryo bukomeye si ibyo gusa hose hose biragaragara neza ku ipensi idasanzwe muri iri shyamba rya Walikare ngo ni M23 yaciye muri iri shyamba rya Walikare niryo yikozeho ni mu gihe FDC itarirajenjeka kuri ibi bikorwa byo gufata Walikare kuko 23 ngo iri gutagetingayo andi mabuye y'agaciro
yewe yakomeza gukora ubusahuzi hano muri Repubulika Demokarasi ya Kongo byose ngo nibizashobokana. Nanone kandi ku rundi ruhande Karambi hagaragara abasirikare bari muri position yewe ubona ko baryamye amajanja ndetse ngo ahantu abasirikare b'abazarendo ngo batatswe n'igisirikare cya M23 ibyababayeho nabyo ngo ntagahuma munwa bisa beyond understanding muri ibyo bice ahantu rumvikana urusaku rw'amasasu imbunda nini n'intoya yewe ahantu ndetse akumvikana n'ibindi bibunda rutura bivugwa neza ko byaba byaragejwe muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ariko bikaba birimo gukoreshwa bwa mbere yewe ibi byagaragaye bisona nabi ku buryo ngo ingabo za M23 zasubijwe inyuma zitumva zitabona nako muri bigogwe byagenze utyo abasirikare ba M23 basanga badese ndetse n'abazarendo bameze nabi cyane bari ku ryinyo ku buryo ngo babakirije umuriro ukomeye cyane sibyo gusa General Bonane ni wari uyoboye ku mirongo imbere ku rugamba ndetse ngo yanatangaje amagambo akomeye mu gihe M23 yongera barakoze mu kirere suko 25 ngo zagiye muri ibi bice icyongeyeho ngo banafite na 34 muri ibyo bice arumvikana ibidasanzwe bikomeje gusa nk'aho birimo gutegurwa haba uduco ndetse n'ibindi M23 ngo irikwarebe nayo igatitira uburyo bukomeye sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande imyiteguro iri Kinshasa yemeza neza ko irakomeza kuvunira mu mavi M23 mu buryo bukomeye yewe haba n'inama zirimo gukorwa izikomeye cyane zihuriwemo abayobozi batandukanye ndetse ahagahamagarwa umujenerali ku mirongo imbere ku rugamba buri mujenerali akavuga igikenewe aho aherereye muri ibyo bice M23 igenzura bikavugwa neza ko ibi byose bikomeje gufata indi ntera ndetse bakomeza kubabaho mu buryo bukomeye gisa n'imeruka ku basirikare ba M23 witewe n'izi nama ngo ziterimo kubabarira ba M23 n'ibikorwa bidasanzwe birimo kugaragara muri iki gihe ingabo za M23 ngo zigiye gukaza ibitero yewe bikagaragara neza ko abasirikare biteguriye urugamba ndetse ngo bakomeje kwakira n'izindi deployment z'abasirikare kuko ngo abasirikare bari ku mirongo imbere ku rugamba bamaze gukorwamo akazi abandi ngo ni ingomere mu buryo bukomeye ibyo byose byakomeje kumvikana kuri foro z'urugamba ariko nanone ku ruhande rumwe bavuga neza ko icyambere ari ukumanza ngo bafunga imipaka bakadanangira mu buryo bukomeye bakifashishwa tekinoloji idasanzwe mu bigendanye no kugenzura ikirere cya Repubulika Demokarasi ya Kongo aha muri Goma antimiza yuro Minecraft yabaye activated ndetse binavugwa neza ko arimo kimwe na Kinshasa aho se ngo eshobora kwagurwa zikegezwa umupaka ku buryo ngo M23 na zira zibona igatitira mu buryo bukomeye si byo gusa navugwa neza ko ibikoresho bya gisirikare byo bikomeje kwiyongera habibije muri sample muri Repubulika Demokarasi ya Kongo imwe muraza murabyumva gutungurwa haravugwa ikindi kibombe bivugwa ko cyaje muri Repubulika Demokarasi ya Kongo mu banga rikomeye gisandazwa kigacira utuntu duto duto ndetse ngo kutuntu tugenda twituritsa aho dusandariye bonaho haraturika bya nyabyo nkuko amakuru y'ingenzi atugeraho mu baraza burabitera ahantu M23 iri cyane cyane nk'umubirindiro urebe akababaho ikibazo cy'iki kibombe ubona uko ngo kudaturikiraga icyarimwe kuko ngo bashaka ngo duturikire icyarimwe abo basirikare bose ngo bagire tombe mu buryo bukomeye aya ni amakuru y'ingenzi yemeza neza ko aka M23 kagiye kubabaho mu buryo bukomeye mu gihe ngo izi bombe zatangira gukoreshwa bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nanone kandi havugwa abandi basirikare bavuga ko ari abasini ya kamanda niwe ngo banaturitsa pagazi mu buryo bukomeye ibintu dukoresha duto duto bivugwa neza ko kwakoherezwa abarwanyi bakuru b'igisirikare cya M23 ibi byafasha igisirikare cya Kongo nibura ngo kubaca intege gukomeza guhagarika n'umuvuduko abarwanyi ngo bari bafite ibyo byose byatuma neza neza bigera ku ntego bihaye yo gusubiza inyuma imurwe M23 hano muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo nubwo ngo bisaba financial nyinshi yewe Repubulika Demokarasi ya Kongo nabyo ngo ibirimo mu buryo bukomeye ku buryo ngo urupfu mugiye kurwumva rwanutse hano muri ubutaka kuba M23 muri make rukomeje guhumura mu buryo bukomere
mu bitero bidasanzwe binarumikwa bikomeje kugabwa ku gisirikare cya 23. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande nanone kandi tugarutse muri operasiyo zikomeye zikomeje kubera muri burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo muri ijoro ryo kuwa 21 ukwezi kwa 10/2024. Kumeje kucicikana amakuru menshi kuri era zose siyo atandukanye avuga neza ko teritwari ya Rubero ikomeje kubonamo ikintu cyiswe imiripuko karundura ari nacyo kimwe teritwari ya Rucuro Nyiragongo ndetse na Walikare aho hose hakomeje kubera imirwano ikomeye cyane. Abo ni abasirikare b'isasarambwe bakomeje guteza ibibazo abaturage b'Abanyekongo batuye mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Aho turaza tubyibandeho muri updates zigezweho turafite neza ariko nanone turaza kwibanda no kuri diplomasi zigendanye zirimo kumvikana hano mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo uko ibibazo by'umutekano byakemuka ariko nanone bikaba birimo kwanga kugeza ku rwego rwa ariko nanone Tshisekedi delegation ye yasuye FDLR na Wazalendo aho ni hafi neza ku mupaka uhuza u Rwanda ndetse na Repubulika Demokarasi ya Kongo. Turaje tubirebere hamwe nyuma y'amagambo y'agahandura nzuvu General Guido yatangaje yewe avuga neza ko arimo kwitegura imperuka ikomeye cyane ku basirikare M23 yewe ntizafata umwanzuro wo kwataka Walikare neza neza ngo izaba neza yisutse mu muriro mu buryo bukomeye. Kalembe biratangazwa neza ko aka gacubu karimo kugenzurwa n'abasirikare ba M23 ariko nanone abenshi ngo barimo kwitiranya ngo ni teritwari yose. Ibyo byose turaje tubirebere hamwe mu buryo bweruye n'amakuru y'ingenzi turaza kugarukaho. Turaza kwerekeza mu bice bitandukanye birimo Bweramana Sake ndetse no muri Virunga naho humvikanye imirwano ikomeye. Abasirikare ba FDC muri make bakomeje kwirwanaho no kwihagararaho bikomeye. Ibyakorwa byose bishobora gutungurana mu buryo bukomeye. Ku rundi ruhande haravugwa indege zavuye mu gihugu cy'Ubuhinde zigiye kuza muri sampo yewe ngo mushobora kubona zikoje mu bisicu ni kimwe na suko 35 ngeri hano mu butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo nizavuguruwe zose mukazibona mu kirere mu buryo bukomeye zinagamisi ku basirikare b'igisirikare cya M23. Nanone kandi inshuti zacu z'akadasohoka mu bice muhererimo byose wongere muze duhurire hamwe kuri uyu muyoboro w'amakuru agezweho umutekano politike. Mwese muze mukandi like ndetse na subscribe tujye tubana mu nkuru zigezweho umunsi ku munsi. Tubahayika ni delegasiyo yoherejwe mu banga rikomeye cyane na Bwana Faci yerekejwe na bamwe mu bajenerali bo ku mirongo imbe ku rugamba mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ivuga neza ko bahuye n'abasirikare ba Wazalendo ndetse bakaza guhura n'abasirikare ba FDLR aho ni neza neza ku mupaka ngo hano mu banga rikomeye baba barahawe andi mabwiriza mashya. Muri ayo mabwiriza ngo ikigamijwe kugira ngo ibiganiro hagati ya Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse n'u Rwanda muri diplomasi bikomeze kugenda neza mu buryo bukomeye ariko mu gihe byanze intambara yongeraza gusoza ku gihugu cy'u Rwanda kunga ibibazo byo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo kugira ngo birangire nuko ngo bagomba guteza ubwega mu gihugu cy'u Rwanda ngo zigasubira inyuma nazo ngo zikaje kurwana ku ruhande rwabo aho mu gihugu cy'u Rwanda. Nanone ibyo ntabwo bihagije ravuga neza ko imyiteguro yo ikirimbanyije ndetse igikomeje mu buryo bukomeye. Ingabo za M23 nta kindi muri teritwari ya Walikare ngo zitagatinze yo n'abarwanyi ba FDLR ku mirongo imbere ku rugamba ngo kubusesenguzi bukomeje kubigarukaho biremeza neza ko aka gace ka Kalembe ngo kigaruriwe ariko ngo ni agace bivugwa neza ko kagereranywa n'umudugudu yewe ngo atari teritwari yose bivugwa neza ko yaba ari intara. Baba bigaruwe aba M23 abafana ba M23 niko bakubwira ko teritwari ya Walikare yose yigaruriwe n'igisirikare cya M23 oya ni umudugudu aho muri Kalembe. Biravugwa neza ko nabwo ngo batarimo kubagwaho neza mu buryo bukomeye kuko ibitero bihambaye cyane bikomeje kubagabaho ndetse ngo n'indege zo mu bwoko bwa Su-25 zaragaragaye mu kirere aho muri iyo teritwari ya Walikare. Bikavugwa neza ko abasirikare hafi 37 aribo basize ubuzima ku ruhande rw'igisirikare cya M23. Nanone kandi General Guido niwe wanatangaje amagambo akomeye anemeza neza ko
nga ahantu M23 ngo igiye yibeshe ngo ikataka ngo kazababaho mu buryo bukomeye ndetse ngo akomeje imyiteguro ndetse ngo rinini amagambo akomeye cyane abwiwe na Félix Antoine Tshisekedi yasibye yamusezeranye ngo yaba arimo kubishyira mu bikorwa mu buryo bukomeye ariko nanone ngo araza gukora igishoboka byose ngo biraza kurangira M23 iraza gusubizwa inyuma mu buryo bukomeye reka tubitega amaso sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande Renard Guido atangaza neza ko umuturage wo muri iterekwari ya Walikare uzagaragara afatanya na M23 nawe kamubayeho mu buryo bukomeye akanibutsa abaturage batuye muri Walikare udakomera amashi abasirikare ba M23 kuko ngo bataza baribo yewe ngo bashobora kwisanga neza mu mitego nk'ahandi bagiye bafata bikagaragara neza ko ngo abaturage bishimiye ibikorwa byaho byo byose ngo ni imwe muri tekinike yagarutsweho ndetse ngo yanavumbuwe n'ubutegetsi bwa Félix Antoine Tshisekedi mu bucengeza amatwara mu baturage bangiye Kongo bari batangiye kwiyumvamo bikomeye cyane iki gisirikare cya M23 ibyo bigomba kurangira ndetse ngo na muturage wo muri kare uri kubona yabyishimiye uri kubona bose bari kuryinyo barakaye mu buryo bukomeye si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande bweramana ndetse no muri sake haravugwa amamisire yituye mu birindiro bya M23 vuga neza ko avuye mu BM aho neza abasirikare bari muri position baragaragara bari mu birindiro bya FDC ndetse nabo bafatanya ku mirongo y'imbere ku rugamba abo nabo muri equalisation za FDC birumvikana bagabaga ibitero biremere cyane bagaba amabombe kuri abo birindiro bya M23 biherereye bweramana ahantu vuga neza ko ari target ya mbere ngo barimo kugenda bese ya neza ko izi misile zikora ndetse ngo basanze neza ibigendanye no kuzituritsa ngo bishobora gutanga umusaruro ukomeye muri ibyo bice bwereza ko byegereye isake M23 igeragezaga kubyinjiramo igasanga abasirikare baryamiye amashanja bagasubira inyuma batumva batanabona nanone kandi muri sake kwa ruko aho naho humvikanye igisa n'imirwano ariko idakaze abasirikare ba FDC bihagazeho mu buryo bukomeye muri Virunga naho hakomeje kumvikana kwiyongera kw'abasirikare ba FDLR muri ibyo bice ni mu gihe bivugwa neza ko ngo abasirikare bari hafi neza n'ubundi n'umupaka w'u Rwanda ndetse na Repubulika Demokarasi ya Kongo mugihe ngo bavuze ngo he bose ngo bazahita binjira neza mu Rwanda yewe ni mu gihe barimo no gusaba ibiganiro hagati y'u Rwanda yuko baganira kugira ngo baze bashiramo amasasu nkuko amakuru arimo kumvikana ko ingabo za Repubulika Demokarasi ya Kongo mu gihe ingabo za M23 zava muri ubutaka bwa Kongo icyarimwe babikorera icyarimwe ubundi nabo bakakoza hasi hejuru abarwanyi ba FDLR bari ku mirongo imbere ku rugamba bigendanye na diplomasi muri kontara ndende basinye ngo nayo ikaba yubahirizwa mu buryo bwa nyabwo kandi bweruye ariko nanone ku mpande zombi bakaba barimo gushinjanya bikomeye cyane kugeza ubu ntiharasobanuka niba ibyo bintu basinyanye mu masezerano bizajya mbere ndetse nimba bizabaho ni mu gihe umuhuza ariwe Lorenko bivuga neza ko nawe ngo agiye kwakira Perezida Joe Biden yewe mu gihe ngo yava ku butegetsi adakemuye bino bibazo mugingo yabagiye kubwira wirwa Lorenko kubalansinga nagira uruhande abogamiraho bigendanye n'imyanzuro ngo bafata bigendanye n'ubwumvikane hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika Demokarasi ya Kongo bwana Fajin bavuga neza ko icyo M23 cyose yakora yewe yakigarura ngo rwa mukuru wa kivu y'amajyaruguru goma ibyo si byatuma neza aganira n'uyu murwe M23 gahubwo uko ukomeza kwataka ndetse no gukoza ibitero na kumujinyi uri kugomeza kugenda wiyongera ku buryo ngo bishobora guteza intambara y'akarere mu buryo umwe cyangwa ubundi si ibyo gusa haravugwa abandi basirikare bivugwa neza ko ari muri 14 kuri uyu munsi nabo ngo baguye muri ibyo bice bya Walikare aho byabereyemo imirwano ku ruhande rw'isirikare cya M23 nanone kandi ku rundi ruhande biravuga ko indege zigiye kwikoza ibicu zikomeje kugenda zigera ku mirongo imbere ku rugamba aho muri sake biravugwa neza ko MQ1 guturuka mu gihugu cy'Ubuhinde
zahageze yewe ngo zimwe na zimwe ziraza gudeployinga zerekeza muri ibi bice mu bindi bice mu gihe ngo zivuye aha muri sake sibyo gusa nanone kurundi ruhande